Shirimutse nabi. Ziba. Nzibe sibi. Ah, son kugasa. Twebwe nuko ibyo bisore bikwiruka inyuma. Umva nana kimwe gifite gahonda. I'm going to go to the house. Kindukira neza mana kabura garagare ucyo Yesu eshaba do atu dagire shari umva ne yego umva ke ehe harabura video umva na impa wirje kagiye umva tukicara kureje I'm going to go to the house. Kuri cumi n'umunani yawe ukaba ubonye ikigabo gikize nawe uzamubona shiri
nyine natangiye kwiheba. Oya no wiheba. Wa postinze. I'm going to go to the house. Singana na byibuke ndagutunze ntuntunze ndabizi uri kubyumva wazanye kimuri uru rugo nacyo we wazanye kimuri uru rugo nacyo iyi nukuri kw'Imana na urebe umugore muzima nashatse nakoye nka zangira byimura ziwe yego mukarya mukanwa ariko kabararana nyene gutya mu murewe I'm going to go to the house. Nta mugore umurimo amushyigikiye kwanza ufata ishyano ryawe ujyana aho wari nyine buri wese none sinamubyanye nibinde nyinamura mubyanye nakurangiye umugore nibinde niba udashobora kumara amasaha kuronkwiyama niba ntimwiyama kabone ko afite nawe naguru umugabo oya mureke gushwaza mureke gushwaza amasaha yanjye muri iri kintu cyo umugabo niba utinda no ko wakoze aho gutya ukozaho Yeah, Niba udashobora kumara iminota ibiri
ni gute ashobora gukozamo na rimwe byibuze ariko wajya nyikaje wikorezamo muza mukise niwe nashakanye nawe se ndamujyana muza ngo nawe bara mu bantu n'umuntu mukuru bagicucu wende bazubakwa wo mu bwo se niba kugengana na yambaye ikoboyi uragira ngo akore iki Yaba ntago mwabyivangamo umugabo aragira ati umugore aranikoboye umugore nawe akagira ati ngo ni iminota ibiri ngarabipa n'inkoko ubuse wa ariko mwabyivangamo akina mu gitondo Nanye ndakwiyamye. Niyamye. Kandi byanyari bire. Nje deje deje. Oya ntawo mu musiga hano. Oya nje ndagiye. Oya muraga. Nakubaye. Nase zeranye Oya umugare twasanze umusaza nuko twari dukundanye ga dufashe do na mahoro zaje oya zangana nagari ryo ryisi byashaka kuganira na musaza wawe ukumva tukabaganiriza aho ko tugiye kwasarika mu mezi atanu ameza atanu arashaka ko duhangana reka bari byo dukora nagari kwanza nawe nandeke ameza atanu uyu ni muri amukazi wanjye ndikubwira naye ndikubwira mu ntuna wanjye